Stop it. Get some help. Remeye ndazipakira ngiye nkakimaramo kandi urabibona do wasapapayi yazigihe ugomba kunywa ntabwo. Nice. Oh my God! Wow! No! God! Abantu b'ahangaha ntabwo bari butwakire. Oya, ngenda zinywa batatwakira se harabura iki? Wowe We seriveri! Ntabwo se ko mbona atazi? God, please, no! No! Ugirayo sha. No! Wewe icyo ukorera ukora No! ukora n'ingoga, ukora n'ingoga kabisa. Ko seriveri igihe umuntu aba yahamagaye ntabwo muba mwumva rero. We ngiye reka babwire icyo Wicaye hano mwategereje koko. Buri nkaho ukora icyaha. None se uri seriveri, uri barumani? No! Mumbarize. No! Kare kose. Utari Inzoga z'amoko yose ndabona ziri. Harimo icyuma bita igihe. Harimo konyage, harimo bosi, harimo raki, harimo gabi, harimo amerika gin, harimo yati. Mekati. Njyewe nyihere fanta. Ineke. Irasiramu na jino. Why are you running? Why are you running? Reba ntibagiza washyiramo n'ibirahure. Wait for it. Here it comes. Usange hari. Almost there. Cyangwa se ubivuge neza. Amafaranga vuba. Why are you running? Why are you running? Nasi n'ibikubwiye tuturuka hariya. Umva ubu nenda amafaranga y'ejo ndetse no kujya kuyakira aha ngaha y'umwana ndazajya kuyikura. Here it comes. Ntabwo ibyo ngibyo bizagenda. Almost there. Ngiye mfundurira. Aya marikeri yose se ni Kundira njyewe nose. Uzanye amarikeri menshi se yose? Yambwiye ngo muzane konyagi, muzanire ibi byose nibyo yansabye. Ubwo ineke sha. Kaze. Kigira vuba sha, uba uriwe iki cyane. Ugira vuba kandi Urabona ko ari na rumwe uzi ko urashaka kuyinywa. Ugira vuba kandi uhita uvangira nanjye. Uravanga, ugura akavanga na ka ineke. Uri umuntu w'umugabo. Gashyireho sha. Gashyiremo bivange. Imana iguhe umugisha. Ariko uyu mukozi arimo arisubiramo. Bakora rubanda Bakwita nde sha? Barumani, barumani. Barumani, ubuseriveri aho aka kabari kuki nta mukobwa ubamo? Wowe warasaze. Barumani se ko ari benshi, no kwa Nuza hepfo hari aho bita kwa Kusuma, aho bita kwa Karangwa. Kuvugita n'ukuri. Harya ngo urashaka gukuramo ikirarane? Eh. Urakoze cyane. Iyi ngiyi ni ifite volt 42. Iyi ni amerika gin, nayo ifite volt zizo barazihishe. Izi barazihishe. Iyi nayo ni konyagi, ifite volt 35. Iyi nayo Ariko reka nkubwize ni ukuri. Rabiyani, ifite volt 40. Kuko wa munyarwanda we, uku ni ukunywa cyangwa ukura ubuzima. Abasore barasize. Rero Ntabwo nongera nshyiremo akandi. Ko mutabara. Urabara iki kuwanyweye kuba uri umugore wawe, ko n'ubundi umwana Iyi ngiyi ni umwana ashaka areke kujya ku ni ishuri. icyatanu. Ibyo byatunywa rese tunywa dukeya se kuko. Rimwe, gatatu, icyatanu gukuba kane ni 6000. Energy ni angahe? 600. 500. Ubwo kandi ubwo bagenda none kera nicyo ubundi ku kwezi ukomera ngaho. Izina ry'Imana. Unywa ndaje hanze nihageze nze tuvugane. Aho azamuze ubu umuntu w'umugabo yakunyara asize undi mugabo mu kabari. No, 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 no. Kandi ibi bizatuma ese iki? Ngo nazinywa akagima inzoga n'ibirahuri byose ndabikuramo amagima. Hari gahunda ivuga ngo tunywe tunywe reka. Akuma ni kose jya. Ujye wiha utambara n'icyo uzamuzuka. Aho kugira ngo uri muri yahura. Eh? Iyi kire se yaje ryari? Iyi ngiyi nakubwiye ngo ibirahuri byose ndabikura. Ubuzima bwacu. Eh? Ubuzima bwacu. Oya nutabona ndaguca inzoga. Gusa mutu wabona. Nta wundi muntu uje akanywa kuri izi nzoga zari ziteretse aha. Ni wowe uzinyweye. None kara yanjye nkwereye. Utu turo nitwo tunyweye izi. Namuzaye kankubaza. Kankubaza. Ariko se reka itonde nkubaze tera, reka gusinda ku kwezi. Sibyo? Niba unywere uzi ko ndabona ndacyakora fagitire bari bugukubita. Izi birarane. Sinigeze ndenza fanta ebyiri. Izi birarane se. Izo nzoga zose ziguteretse imbere. Ibirarane se. Ngaho makinyi. Warasaze. Sinzi n'umuntu umpamagaye. Namuzaye. Ndabona Karangwa ampamagaye. None se tera. Wasinzira wasinzira rwose. Ubanze wishyure. Ah, wishyurira ku bitari ngombwa. Seriveri. Nawe wishyure cyangwa wireke. We seriveri. Ibyo byatunywereye se ubwo byo bisobanuye iki? Tunywereye sine. Ni ukunywa. Unywaye sine sha. Umva, umpaye sine. Gahunda ya tunywereye sine. Ni ukunywa nkeya kugeza utazageze kujya mu bwonko. Mbese nk'ubu ngubu ibi bintu wakoze. Urumva? Ibintu wakoze ntabwo ari byiza ku muntu w'urubyiruko. Akamubwiza ukuri. Ibihumbi bingahe? Barumani. Bayo hano zana kandi fagitire uzatera kwishyura. Aba ko wishyura. Uza kwishyura ndabona atangiye gusinzira. Anyishyura mwishyura se ke. Njye nanyweye fanta. Reka njye ninjye imbere. Fanta si 600. 600. Njye ni 8. Utayishyura. Kora fagitire. Ubu se umusore ni umuntu w'umugabo ndaguhinga. Ndaguhinga kiba sinashaka. Uramenga ariko. Ikibamba. Neza se urazishyura? Ase umuntu yamenya akanga kwishyura fanta 3. Sega twavuganye. Twavuganye ko uje kunywa ugakuramo ibirarane byose. Ese nkaba ngiye wishyura yose. Ahubwo se nawe mu gikoni washyizeho yose ariho. Turuka mu izina ry'Yesu. 20. Ko njye mfite 1000. Njyewe nanyweye fanta z'icyumunani. Njye ko mfite 1000. Wamaze bagahombana Ubwo amata. bagufate. 1000 barakubwira ngo fagitire ihagaze 20,000 wowe ngo ufite 1000. Kuba urimo kwikinira. Mushyira imbere. Akira rero. Ushobora kuba urimo kwikinira. Reka musomere. Amaturubu n'ibiki. Dore rero 20,000. Ishyura vuba dutahe. Ishyura vuba dutahe. Bo bakwishyure. Bo bakwishyure. Utamena amacupa y'abandi. Icupa inzoga uyikura mu icupa ikagukura mu bagabo. Utagira ngo fagitire ntihita ijyaho uramutse umenya icupa. Amusobanurire ku bintu nk'ibyo. Nibagiwe 5. Nibagiwe 5. Ariko fanta zirahagije basi. Waba utagwa banza uhaguruke wishyure. Kera abantu bahaguruke wishyure. Banza uhaguruke wishyure. Baruma, jyana ibyo bintu, ugaruke hano mwereke Tubonye ko yewe mwegure. Aho kugira ngo mwegure cyo kuba nakwegurira nawe. Zana hano utazapfana n'inzoga irimo irabira, irimo irabira. Tonde, urashaka kwangiza inzoga sha? Samuso. Amaheru. Rebe nkoze. Reba ukuntu yibishije. Rebe nkoze, Samuso. Bayo hano yishyure ku ntebe wicare. Nabikubwiye, ntabwo wanywa inzoga zingana kuri Samuso, si umubemo ingofero. Hasi harimo n'icyuma, sinanywa. Samuso. Harya ngo ni amafaranga angahe? Eh? Ni amafaranga angahe harya, Baruma? Aho warashe. 23,800. Rwose. Ngewe muri 23,800, ngewe ndishyuramo icy'umunani na burushete ebyiri na rero ndishyura bitatu Mfite magana 1000. inani. Mfite 1000. Uzana icyo gihumbi. Uranjyana he wowe? Romare ushize kuzana inzoga bakakwatira. Weho icare, haguruka wicare. Urabona urashaka kuburaho amafaranga. Iyi ni telefone ye, natishyura utwara iyo telefone. Roma. Ni pop Wowe ni wowe wishyura. Igura 90,000. Ahubwo va mu cyure, va mu cyure telefone. Mfite 1000. Oya, twishyuye, twishyuye. Ndakugarurira 200. Barakwama. Ndakugarurira 200. Ibare 25, 24 harya, 23,500, 300 niyo yabaga none kugura. None se telefone urahagaze 23,500? Ikindi ubundi wagiye ngo ubashe. Ubundi mwajya muze mubashe kwishyura. Icyo tubasha kwishyura, tunywereye 23,300. Na 800. Hanyuma iyo telefone uko umugarure 200, iyo telefone ihagaze. Aho Security! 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 Rero wirwana, wirwana, wirwana.